Arasimbuka, ariruka, ahita azamuka kuri base, aba yikojeje ikiruri. Rujugiro we, nguku uko wavuye i Kigali, nguku uko wageze ikiruri. Ye baba Rujugiro we, kakubayeho muri Rurindo, mana we! Dore uko abareba bageze muri Rurindo. I don't want peace. Aho bita kuri Nyirangarama bageze bose kubera urukarango rwo kwa Sina. Problems always. Barararama, bakanura amaso, bafata umwanzuro wo kujya kwisabira akadisina kuko babonaga baraburara. Gusa impamvu Rujugiro ari kwibanda muri Rurindo, ngo yabonye APR ifite amafaranga. Noneho ubwo ntagiye kuza muri Rurindo ikiruri, ngo yaza arasoroma icyayi, ngo hariyo n'umugezi, ngo azaza araroba udufu. None ibyo bariya byakaze, yeee yeee! Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye. Ngo ni nyuma y'uko Muhire Keve I don't want peace. avuye i Kigali akamanuka ikiruri, ni nako Nyabugogo. I want problems always. Ngo yari ashaka ko APR na Rayon bikina, bakareba ko ubudeni barimo babugabanya, nk'aho ariwe ufite ikipe mu nshingano. Ngo umuperezida wa Rayon Sports yasabye ko APR na Rayon byakina, ngo bakareba ko bagabanya ideni, ariko APR ibyo ni ibyishingiye ubukene bwabo. Nyuma y'uko abafana ba Rayon Sports batangaje ngo ikipe ngo ya APR FC ngo yabatinye, kandi APR FC ifite ubushobozi bwo gutsinda Rayon Sports. Gusa na Rujugiro yarabibonye, yihubukiramo hakiri kare. Ubu ntabwo akiri umufana wa APR, ngo baramujwibuye insina z'amatwi barazimena. Ngo ni umutoza wa APR, umwe mu bayobozi bakuze mu ikipe ya APR. Gusa ibyo APR gusa ntibibareba, umukino gwaba gutaba, iby'amadeni Rayon Sports irimo ntibibareba. Niba bashaka bazayijwibure, bo icyo bapfa ni ugutinda. Rujugiro baramukubise. Uzi ahantu bamukubise? Mu ntoryi, nako mu matwi. None abaterankunga ba Rayon nabo bakaniye. Urugero nk'umuterankunga w'Abasiko babaga ikigo cyo gukora imyitozo, yabihindutse barakora imyitozo muri Banyahe. Urukoda bari basigaranye Kimihurura barabukodesha, bona depitoma z'abakinyi barakodesha Nyirangarama, aho bita Irurindo. Rujugiro yavuze ko atazongera gufana umupira, ngo ahubwo agiye kuza kwiyizira ikiruri, kwisoromera icyayi muri Rurindo. Mukomeje kubona impamvu twibaze mu karere ka Rurindo. Rayon Sports yatekereje ko APR ishongera bifite ikinombe cy'amafaranga, ikaba ariyo mpamvu nayo ikize. Ibyo nabyo yahiteye kuza Nyangarama, nizere ko yasoroma icyayi ikanacukura amafaranga nayo igakira. Gusa impamvu Rujugiro ari kwibanda muri Rurindo, ngo yabonye APR ifite amafaranga. Noneho ubwo ntagiye kuza muri Rurindo ikiruri, ngo yaza arasoroma icyayi, ngo hariyo n'umugezi, ngo azaza araroba udufi muri basi. Guhisa mwibaze ngo ibyaboreye biraherera hehe? Ubu ngubu Rayon Sports bidatinze igiye guhambira utwayo, yashyize mu karere ka Rurindo. Nta masaha 2 ifite kumara i Kigali, kuko amafaranga y'ubukode yashize, abakinnyi ntibakijya. Ubu ngubu bamaze ibyumweru bajya impungure gusa. Turashize none. Ibyo mu Rwanda ntabwo byari bimenyerewe. Muribaza ngo se Rurindo hariyo amafaranga? Reka tubitege amaso. Amakuru indani tugezeho aka kanya aratubwira ko babuze na tujya kuzamuka i Rurindo, bari kuzamuka n'amagare. Akantu ni kabi. Abanyonzi bo muri Kigali babonye akazi, kuko nibo basunitse ibikapu by'abakinnyi. Uwitwa Mereke Veruni yapfunyitse impungure muri enveloppe, ari kugenda arazijya, avuga ati: "Ibintu by'i Kigali birakaze." Ni kabi. Yewe yewe, nimutabare, Rayon Sport irapfuye. Uzi Rujugira ibyamubayeho kugira agere muri Rurindo? Yateze igikamyo cyangwa kumutwara kuko nta mafaranga yari afite. Ahenga kigeze imbere ariruka, yavuyemo udukweto dutwaye mu ntoki, araguna. Ageze kuri Nyirangarama aravuga ngo ntanaviramo aha. Arakomeza aratambika hirya, abonye ryageze muri rond-point. Yo ku mashini, arasimbuka ariruka, ahita azamuka kuri base, aba yikojeje ikiruri. Rujugiro we, nguku uko wavuye i Kigali, nguku uko wageze ikiruri. Ye baba Rujugiro we, cyo kubayeho muri Rurindo, mana we! Dore uko abareba bageze muri Rurindo, aho bita kuri Nyirangarama, bageze bose kubera urukarangwa rwo kuhasinda, barararama, bakanura amaso, bafata umwanzuro wo kujya kwisabira akazisina kuko babonaga baraburara. Bageze kwa Sina, yabakuze akazi ko gutoragura amashashi ahantu hose. Ibi ngibi abareba bikomeje kubagora. Ubu niba barara simbizi, urashima akazi, arasezera umupira kore kwa I don't Sina. want peace. Nyamara urinde amafaranga agariyo. Ntimwibaze impamvu abariya bavuye muri Kigali, nuko sinafite amafaranga. Abakire bose b'i Kigali bari babimye akazi, bageze kwa Sina arabakira. God have mercy. Abakinnyi bose ubu ngubu babonye akazi kwa Sina. Uwitwa Muhire Kaveruni bamuhaye akazi ko gucuruza kwa Sina, ubu bari gufunga udukawa. Bari mugera za Musanze na za Rubavu, munyure Muhire Kaveruni, muramusanga mu tubari two kwa Sina. Uyu mugabo perezida wa siporo atangaje avuze ko impamvu bakwepeye Irurinda, hariyo amakipe menshi bagiye kuza bakina za Sogwate tugenda Nyirangarama ndetse inatsinda batsinde n'amakipe uzamutse hejuru za Burera bazajya bagerayo ndetse na za Gakenke. Ibintu byakomeye, Rayon Sport ijanye mu cyiciro cya gatatu. Mutabare Nyagasani we, Rayon Sport, mana we! Mubatabara, bareyo barapfuye, mana we! Bagiye mu cyiciro cya gatatu, bijanye kubera ubukene we. Leta ntigira icyo ikora, ibagarure muri Kigali kuko Rulindo bapfirayo. Ibaze kubona Haruna Majaliwa Musa akina n'ikipe yo muri Burera, Burera itanazwi ntaho ryo zikomeye cyane. Noneho Rujugiro yageze ikiruri, ahita atangira gusoroma icyayi batamubwiye. Bamugogeye, bamugwa gitumo. Ukibaza amababi y'icyayi yarayamaze iki? Ngo yari azi ko bapfaga kugajya. Ubu bamujyanye ku murenge wa Base, arararamo nka gatatu. Ese iyo yigumira i Kigali akaza arapfa na APR, nubwo bamuriye inshinga yari arabiki? Ngo ubwenge buza ubujiji buhise burya. U Rwanda rurakataje mu iterambere. Mu gutera imbere hari ikibitera: ubumenyi ufite ndetse n'ibyo ukora, nibyo bizatuma igihugu cyacu gitera imbere. Igisubizo ni Double Nice Company. Muze tubigishe gukora amavuta y'igikotori, glycerine, irangi, umutobe, shampoo, imigina, isabune ikomeye ndetse n'iy'amazi. Ukeneye ibindi bisobanuro wadushakira kuri iyi nimero: 0793123071. Indi nimero wadushakiraho: 0726749619. Dukorera mu isantere ya Gitanga, aho baparika moto. Urebye hepfo yaho uhabona icyapa kituranga. Murakaze neza muri Double Nice Company.